Reka twongere tubahikaze muri iki kiganiro impamba y'ubumenyi, ubumenyi dukura mu bitabo. Turi ku gice cya kabiri iki kiganiro twakoze ku gitabo cyanditswe na Innocent Nizeyimana, Ubumwe bw'Abanyarwanda mu mateka yabo, nacyo ni igice cya kabiri cy'icyo gitabo, ariko noneho iki nacyo ni igice cya kabiri iki kiganiro twakoze kuri iki gitabo. Ubushize twatinze cyane kuri Repubulika ya mbere, ku bumwe bw'Abanyarwanda bwahungabanye n'uruhare rw'iyo Repubulika n'ubuyobozi bwari icyo gihe. Tujya muri Repubulika ya kabiri, uko nayo yaje ivuga ubumwe, amahoro n'amajyambere, ariko ubumwe bikaza kurangira bwa bumwe yavugaga ibusobanuye neza neza ubwari bwo. Turabigarukaho muri iki kiganiro n'ibimenyetso byagiye bigaragaza kwibasira Abatutsi kugeza ku ndunduro yo kubatsemba muri Jenoside yabakorewe mwaka 1994. Muri iki gice rero turibanda cyane cyane kuva ku mwaka 1992 kugera mu 1994. Hanyuma ariko bwana Innocent tuguhaye ikase. Murakoze Imana wa mugisha. Urakoze cyane umugisha y'umuntu winyifurije mpita nkushyira mu mufuka ako kanya nkanawukomeraho. Muri iki gitabo cyawe ndasubira inyuma gatuma ka 1990 hari aho wanditse uravuga ngo ingengo y'imari y'u Rwanda, u Rwanda rwari rugeze ku kigero cyo kwigira kuri 12%. Ngirango abadukurikiye barabyumva muri iki gihe kwigira mu ngengo y'imari biri mu hejuru ya 84%, hafi 86%. Byari byaragenze bite, cyane cyane ko mu gitabo cyawe ubigarukaho nka kimwe mu bibazo bikomeye igihugu cyari gifite? Murakoze. Ubukungu bw'u Rwanda mu myaka ya za 1983, 1984, 1985 u Rwanda barwitaga la Suisse de l'Afrique, ndetse n'ifaranga ry'u Rwanda ryari rifite agaciro cyane ku buryo baryitaga abakongomani n'ibihugu bikikije u Rwanda baryitaga dolari ya Rwanda, idolari ry'u Rwanda. Byose rero byaterwaga n'igiciro cy'ikawa na gasegereti, byari bimeze neza. Ariko guhera muri 1986 hari ikintu gikomeye cyahindutse. Bariya abana twabonye ubushize bangirwaga gutaha mu gihugu cyabo, bariya Abanyarwanda bose bagiye mu gisirikare cya Uganda, 86 NRM irafata, 87 FPR yarashinzwe. Ariko ntabwo ari yonyine, hahise hagwaho n'igiciro, igiciro cy'ikawa cyararindimutse kikubita hasi, kandi ka ubwayo yinjizaga hafi 80% by'ubukungu bw'igihugu. Ndetse na gasegereti bigenda gutyo, ndetse n'icyayi bigenda gutyo. Turabyibuka turi abana, iyo hazagamo ya ndirimbo ngo itera uburyohe ikawa mu Rwanda, ifumbirwa cyane, twumva ngo itera uburyohe, ariko ngo ni igitera uburyohe ikawa mu Rwanda. Yari nka zahabu u Rwanda rwari rufite. 88 hiyongereho ikintu cy'uruzuba cyitwaga ruringaniza, ku buryo bakubwira ko ku kibuye za Gikongoro umusaruro wagabanutseho hafi 50%. Iyi nzara yishe abantu bagera kuri 300, Abanyarwanda batangira guhungira hanze. Byageze muri 89, ingengo y'imari imaze kugabanukaho 40%. Noneho 40% bayigabanya kuri cya kuri serivisi zigendanye n'imibereho myiza y'abaturage. Bakubwira yuko abakurikiranaga u Rwanda hafi batangiye kwandika ngo umwuka w'irangira ry'ubutegetsi bw'i Kigali, inambiance defendirenye do Kigali, n'ibyanditswe na Marie Cross muri La Libre Belgique ku itariki 20 z'ukwezi kwa 11 muri 89. Ku itariki 8 z'ukwezi kwa 11 uwo mwaka wa 89, ambasaderi Maritre yaranditse yabwiye aho bakoranaga muri ambasade bitaga ngo ni abakoperan technique, ari ngo dufite amakuru y'uko u Rwanda rushobora rugiye guterwa mu gihe gitoya, ngo kandi niruterwa bizatugora kurufasha nk'igihugu cyacu kubera ko u Rwanda rufite ibibazo by'ubukungu byihariye. Rero urugamba rwa 90 ubundi rwabaye, bakubwira ko ari nabwo ngo zigira nyirazo yifatiye akavarisi agashyiramo utudolari yari afite, avuga ati u Rwanda ntabwo rukiryoshye, akaba ngo agiye kwiga muri Canada, kandi yari umudekatari n'umusaza, nta univerisi yari agiyemo, nuko yabonaga ko igihugu cyarangiye arigendera. Ariko pratikoma yari ahunze, nibwo igihugu bazagiha uwitwa Karoli Nzabagerageza. Hanyuma rero urugamba rwa 90 igihugu prefegitura Ruhengeri abaturi bababarire kari akanyuzemo, ariko bavuga ko n'igihugu yaragitaye kuko yari umuntu ukomeye mu butegetsi bwa Habyarimana, yari muramu we,
ezigira nyirazo protei yari muri muhabyarimana niwe wafataga ibyemezo bikomeye tuvuze ko n'igihugu yaragitaye ntago byaba rugukabya cyane hanyuma rero urugamba rwa 90 ruzakubita n'undi gihugu ntahantu cyari kigihagaze nirumara gukubita bwa bukene bya ibibazo biri mu gihugu n'abaturage batangiye kugurwa n'ubuzima iyo 40% byagabanutse ku ngengo y'imari bakubwira ko byageze muri 89 Rwanda rugeze aho rukeneye miliyoni 941 muri 89 kandi imbere ya 85 rwarakeneraga miliyoni 143 z'amadolari ziturutse hanze ibyo byerekaga ku Rwanda ntarwari rugihari noneho igitero cya 90 gitangiye abanditsi bose bakugaragariza yuko bya bibazo byari mu gihugu bihita bishyirwa ku mutwe w'abatutsi ni kwaribo bateje izuba se byazuba vuze rya kibuye kwaribo batumywe ikiciro cy'ikawa kigwa se bibajya ku mutwe kubera iki ntabwo bibajya ku mutwe muri urwo rwego ariko se nimba igitero cya 90 cyarabaye hariho gahunda yo kuvuga ngo turimo kuganira n'impunzi ziri mu Bugande zitahe hanyuma turi mu kibazo cyo kugira ngo ibibazo biri mu gihugu bikemuke hanyuma bagahita bafata umututsi uri hano Kigali uri hariya Inyamirambo uri kukibuye uri icyangugu urugamba rwaturutse Nyagatare bakamufata mu byitso abandi bakanicwa hari dufite ubuhamya bw'umuntu bw'umwana yari umwana icyo gihe afite imyaka 9 bakakubwira uko atubwira ukuntu yabaje gufata mama we no muri kino gitabo birimo hariya kumuhima noneho umupolisi umusirikare w'icyo gihe wa leta amukubita urushyi umwana aravuga ati ntago najyaga nihanganira umuntu ushobora kugirira nawe mama wanjye mbere ati naramubwiye ngo wikubita mama wanjye ati nanjye nkubita urushyi ntubwenge nagaruye ubwenge mama wanjye bamujyanye hashize iminsi ibiri tumenya amakuru ko bari Inyamirambo papa ampaga terimosi ngo mushyire icyayi n'umugati ngo abigejeje Inyamirambo kuri stade aho bari bafungiye barabimwambura barabimena barangije arambwira ngo ngaho genda urebe ubushaka ngo yinjiyemo asanga kubera inzara kubera umunaniro asanga akenyeye igitenge noneho aramubwira yamusabye iminota irenga 15 uko mu gitabo bivuga amushakisha noneho amugeze asanga akenyeye igitenge ngo umwuka ntubasha kuza neza arambwira ngo ugende ubwire papa agutirire bote kwa Gaspar hanyuma ejo uzanzanire bote hano imwe ndayishaka ngo aramubwira ngo none se nimba ari bote zo kwambara ushaka waretse nkamubwira akazigura aravuga toya nkeneye bote imwe yo kunywesha igikoma kuko udafite urukweto urufunze ngo abashe kudahisha hariya mu ngunguru udafite umupira w'ubudodo ngo abashe kugenda ngo adubike hariya mu ngunguru akamure anyunyuze inzara igiye kutumara ubu turimo turarisha ibyatsi abatutsi barimo kubazwa ibingibi nibo bazanye ibibazo by'ubukungu abatutsi barimo kubazwa barimo kuzira ibingibi barimo gufatwa gutya nibo babujije impunzi ziri hanze gutaha ku buryo zitangiye gutekereza noneho gutaha ku mbaraga ni ibingibi rero sobanura nuko urugamba rwinjiye bimeze nuko abari abategetsi icyo gihe bitabaye cyangwa babwiye abantu ariko nanone muri iki gitabo cyawe umwaka w'1992 kuko ubushize twari twavuze byinshi ugaragaza nk'umwaka uvuga uti wabayemo ibintu byinshi byagiye biganisha kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bimwe ndagenda mbyibutsa aricyo wise réseau zero cyangwa itsinda ry'ubwicanyi ryari mu bahoze mu nzego ziperereza n'abari bakizirimo uvugamo bijyanye na Kangura kinyamakuru cyashinzwe ukanagitindaho kuki Kangura uyitindaho cyane uyibona nk'ikintu ki cyubakiweho cyane cyane kujya kwigisha urwango rw'abatutsi kwanga abatutsi Kangura nyitindaho cyane kuko ryari ijwi ryakoreshejwe n'abantu bateguraga genocide mbishingira ko Kangura yatekerejwe gushingwa bagamije kugira ngo bacecekeshe ikitwa gakanguka kanguka ibibazo byose bitangiye kugaragara kanguka iyo yatangiye kubishyira hanze itangiye kubishyira hanze kubera ko abategetsi b'icyo gihe batashaka ibintu bimenyekana batekereza gushinga ikitwaga Kangura urumva kanguka na Kangura ni ibintu bijya gusa umuturage wa hariya hasi ntabwo yabasha guhita abyumva
batekereza rero umuntu uzakiyobora basanga ngeze yiza amashuri atandatu yisumbuye ngeze yari umudozi w'inkweto nyuma ava mu budozi yisumbuye cyangwa abanza atandatu abanza ngeze yari umudozi w'inkweto nyuma yahajya kuba ariko ngo akamenya kuba ari inkuru zo muri karitsiye ajya kuba umukomvayeri amezi 18 wa BC kubera kuba ari inkuru no kuba umuntu ukunda kuvuga bagenzi baza kumugambanira nibwo yaje gucuruza kuri kioske ya station ku Gisenyi aho rero nibwo yaje kumenyana n'umukire kaje guhakwa rero akageza akamubwira amagambo akamubwira utwo yabonye kanguka rero ije ikangura imaze kanguka niyo yamaje gukorera akajya hatari inkuru akazoherereza muri kanguka bakazandika noneho icyo gihe rero byatumye bamurambagiza nk'umuntu babonye wigaragaje mu kinyamakuru cyakanguka bamuzana kuri muri kangura ariko none ngo kumutekerezaho banze gutekereza umuntu wize cyane kuko bashobora kumubwira bati ibi bintu bisohore kuko inyandiko ngo zakorwaga n'abantu b'inzego z'iperereza bakazimuzanira akazisohora yaziyitiriye ubwo rero nitureba bimwe mu byo kangura yandikaga kiriya gihe biragaragaza neza yuko kangura umugambi wo gutegura genocide ntabwo ushobora kuvuga ngo ntabwo nta ruhare yabigizemo mu kwezi kwa gatatu muri 1992 habaye ubwicanyi bwakorewe mu Bugesera ariko mbere yuko ubwicanyi buba kangura yari yabuvuze yabusohoye muri nimero yo muri nimero 28 yasohotse muri uko kwezi kwa 12 muri 1991 ubwicanyi mu kwa gatatu muri 1992 bahandika ngo turatabaza turavugira hejuru ngo abakunda amahoro bose araho mu gihugu ndetse n'abari mu mahanga mudutabare kuko urupfu ruratugera amajanja ni rwa runde rw'urubozo agashinyaguro rwateguwe kuva kera ninyenzi inkotanye babanje kujya bohereza abana babo ngo mu nkotanyi mu nyenzi inkotanyi banyuze kibuga bugana ngeruka ibyo bidutera ubwoba hanyuma barakomeza barimo kugaragaza yuko bakwiriye kwirwanaho kuko inkotanyi zirimo kujya gute zishaka kugira ngo zibice ibi ngibi byavuzwe mu kwezi kwa 12 ubwicanyi buba mu kwezi kwa gatatu nibyabereye mu bwicanyi bwabereye murambi naho kangura nimero ya gatandatu yo mu gushyingo muri 1991 ni ku rupapuro rwa 15 bagaragazaga ko ibi bintu bagombaga kubikora n'impamvu babikoze bakavuga ngo abatutsi urugamba rwa 1990 rumaze gutera abatutsi batangiye kohereza abana babo mu nkambi za Enera ngo none muri iyi minsi bari basigaye batwirataho ngo inkotanyi zigiye gutsinda bagaruke ku butegetsi bongere batugira abagaragu ngo hanyuma ngo ibyo byarakaje abahutu ngo kuko bari bamenye yuko inkotanyi zibuze kubica ninjoro ngo barabatanga ngo kandi ngo hapfuye ngo umukecuru umwe imyaka 85 ngo nta bandi bantu bigeze bapfa ngo kandi mubimenye ko banyirabayazana ari abatutsi iyo rero usesenguye intambwe ziganisha ku bugizi bwa nabi ndengakamere intambwe yo kwita nyirabayazana iri ku mu gitabo cyakozwe n'umwanditsi Elvin Stob n'umwarimu wigisha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agaragaza yuko ibibazo by'ubuzima bihari mu muryango w'abantu intambwe ikurikiraho y'amatsinda y'abantu yaravutse hakurikiraho kwitana abanyirabayazana ikintu kibaye uyu muntu kamwereka ko ari we wakiteye ndetse y'ibisobanuro biri mu gutangwa n'abayobozi bitangwa n'abantu bafite ububasha bituma n'umuturage uyu munsi utari wabyitabiriye ejo abijyamo noneho muri icyo kinyamakuru nimero zacyo nyinshi warazivuze yego ugaragaza uburyo cyanditse amategeko cyise amategeko 10 y'abahutu ariko ngo kishaka ngo cyari cyabanje kuvuga ngo andi 19 yitirwa abatutsi ntabwo kigeze kiyashyira ahagaragara kigaruka cyane ku ijambo ngo abahutu mugihe hamwe abahutu rubanda nyamwinshi icyo kinyamakuru urebye nka nishaka CDR rishinzwe cyarabyishimiye cyane ndetse gikora hari nimero special nkuko bigaragaza mu gitabo
Radio Rwanda ihawe umuyobozi witwaga Ferdinand Nahimana bakuyeho mfize Christophe urandikura bavuga ngo cyagize kiti bravo Radio Rwanda nibindi ibi bitekerezo nta hantu hagaragara byamaganiwe yenda mu bindi binyamakuru ibinyamakuru byageragezaga kubyamagana nta mbaraga byigeze bigira ntago twavuga nka Rwanda rushya cyandikwaga na Kameya twavuga nk'ibindi binyamakuru urutonde rwabyo birahari abazabishobora bazasoma igitabo cya Jean Pierre Chrétien nateganyaga no kushyira ku rutonde rwabyo hano ngaragaze na buri kinyamakuru ese cyari kibogamiye ku kuruhe ruhande kangura ntigeze ihisha rero kuri wowe umugambi wa genocide nubwo araho yakoresheje ngo inyito y'inzozi wenda abadukurikira hangaha nagira ngo mbereke ko umugambi wa genocide wari uhari utahishwe ntabwo wigeze uhishwa mbere na mbere reka tubirebere kuri wari umuyobozi w'ibiro bya François Mitterrand muri mu Bufaransa ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri muri 1992 yabwiye wari uyoboye urugamba rwo kubohora u Rwanda Paul Kagame yari yagiye mu ruzinduko mu Bufaransa aramubwira ngo vous devez déposer les armes et puis négocier les conditions de votre retour au gouvernement biravuze ngo mugomba gushyira imbunda hasi twarangiza tukareba ukuntu mugomba kwishyura ukuntu mugomba kujya muri gouvernement ngo nibitabaye ibyo ngibyo ngo vuzare arrive à Kigali et trouver tous les votres assassinés muzagenda muzagera Kigali ariko muzagera musanga abantu banyu bose barishwe ubwayo yari genocide hanyuma muri 1992 hanyuma reka turebe iyi nyandiko ya kangura yasohotse ni 1932 yo mu kwezi kwa kabiri muri 1992 1992 nibwo genocide rwose bigaragara ko yari babonaga ko ari wo mugambi bakwiriye gutegurwa ni tunareba turasanga aribwo imihoro yaguzwe hanyuma kangura icyo gihe irandika ngo akabahutu kashobotse mu ijoro ryo kuwa 27 z'ukwezi kwa mbere 2011 ibi bivuze iki we yabivugaga nkaho ari inzozi ya Rose akagaragaza uriya wiyisendekeza Bonaparte akavuga ati buri buke abanyarwanda bakizihiza imyaka 50 kudeta y'igitami imaze ibaye agasoma rero akavuga ngo ingabo z'igihugu zari zaracengiwemo n'abatutsi n'ibyitso byazo ubukungu n'inganda zose n'imishinga ikomeye byose byari byiganjemo abatutsi gusa amashuri n'imirimo ya leta n'iringaniza ryaravuyeho noneho ngo ikirere cyuzuyemo indege z'inkotanyi n'ibisasu ngo birasa mu gihugu hose noneho akavuga ngo radio y'igihugu isaba abantu bose kuguma mu rugo niko byagenze genocide itangiye baravuze ngo ntagire umunyarwanda usohoka agakomeza akavuga ngo abaturage bose bamaze kumenya ukuri nibwo bafashe imihoro n'imiheto n'imipanga kugira ngo birwaneho bafashijwe na bamwe mu basirikare barusimbutse icyakora kwari ugutarataza y'ubusa ngo kw'igihugu cyose cyari kize akaba ngo ikinyamakuru cya kangura cyari kizimaze iminsi kibivuga bakabisuzugura noneho ngo igihugu cyose cyari cyuzuye umunuko w'intumbi z'abahutu bagendaga batekizwa kuko kuva uwo munsi wa mbere w'igitero buri serire hari haranyanyagijwemo ngo inyenzi n'ibyitso byazo by'abatutsi bafite imbunda akandika ngo zatingatinga zo gucukura ibyobo byo kurundamo iyo mirambo yose zakoraga amanywa nijoro muri make ugiranyire n'ubwinshi bw'abapfuye zari nkeya wasangaga rero intumbi ibihumbi n'ibihumbi ziburira ku gasozi mu mazu ku mihanda n'ahandi ibi byose siko byagenze muri 1994 barabyanditse mbere barabyanditse muri kangura yasohotse kangura ni 1932 yasohotse mu kwezi kwa kabiri muri 1992 none ariko mujye mwibuka ku mwandika amateka ariko aya mateka harabakiri bato bibaza batari koko ko ibyo bintu barabyanditse ibi bintu barabyanditse niko udukurikira ashobora kuba atekereza turajya kuri turi mu bimenyetso ncamarenga ya genocide cyane cyane hagati y'umwaka 1992
kugera muri 94 kangura uyivuzeho ariko hari ni jambo rya Leo Mugesera arabamwumva muri kigiye mu manza iryo jambo usomye urupapuro rwa 2022 nabanza kukubaza ngo iyo kwizanamo no kubera iki muri iki gitabo harimo ibintu byinshi bibanza gukangurira bikangurira abantu bwicanye bikangurira abantu genocide wenda aho ntago tukabona uyu mwanya ariko nka nimero 32 n'ubundi yo muri gashyantare ya indi twavugaga harimo n'inyandiko ivuga ngo baho tubite byanyu byose narabisomye warabyandika ibyo birimo n'uzabyisoma azabibona icyo inyandiko yavugaga noneho iri jambo rya Mugesera aravuga avuga ibintu byinshi akavuga ngo nahuye n'umututsi ngo warunyiraseho ngo ni muri za pere ngo mubaza ngo niba ataza amateka y'abafarasha ngo arambwira ngo ntabyaze ngo ndamubwira ngo nibyo koko ngo nta nubwo uzi gusoma nta nubwo uzi no kwandika ngo ndakumenyesha ko iwanya ari muri Ethiopia ko tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu icyo kintu gisobanuye genocide kuko iyi nzira ya Nyabarongo muri iki gitabo nabishyizemo muri za 63 bwa bwicanyi bwatangiye kuri Noheli ya 63 bugakomeza 2728 kugera mu kwezi kwa mbere ubwo ikinyamakuru kitwaga Le Monde cyarabyanditse na Washington Post yo ku itariki 17 z'ukwezi kwa mbere 64 yagaragaje ko ibyo bintu byari genocide imirambo yarazaga yagera hariya ku cyome bayinyujije muri Nyabarongo nyine amazi akananirwa kugenda batanze itegeko ngo iri hafi nibayishyinguraho ariko bohereza bayisohoremo hari innocent iyo wanditse muri iyi diskuru muri iyo mbwirwa ruhame diskuru urya sinikinyarwanda aho uwo mugabo Dr. Leo Mugesera avuga ngo kuki badafata abo bajya babajyana nabo bose ngo babatsembe ku rwa 2020 ijambo gutsemba yego ubu mutegereje ko bazaza kudutsemba koko ibindi ati bimbi babwiye mu manyakuri nkuko byanditse mu ivanjiri iyi ivanjiri yavugaga ngo igihe muzemera ko inzoka iza kubarya mukayireka ikabagumamo ni mwebwe muzashira ibi bintu nta vanjiri nimwe bivuga haba hari reaction yaba yarabaye abantu batangiye kumva abanyapolitiki barimo gufata bibiliya bakagore kuko bishakiye ntaho byigeze biba ntawigeze umuntu wabashije kwamagana iri jambo rya Mugesera ni umuntu umwe wari muri wigishaga muri kaminuza y'u Rwanda n'amaherezo yo ntago yaje kuba meza ubutegetsi bwari buro bwaramutoteje ariko nta muntu wihaye imana wavuze ngo iki kintu kitwa ivanjiri wavuze ntabwo ari cyo ndetse aravuga ngo mumenye yuko uwo mutazakatizo si ari mwe uzari bakata ibyo bintu birahamagara abantu bwicanye ariko ikindi kintu gikomeye ijambo ivanjiri ryakoreshejwaga uretse na Mugesera ubwe nakangura yarabivuze muri nimero yayo yasohotse nimero ya 54 mu kwezi kwa mbere 94 baravuga ngo kugeza ubu ivanjiri yakangura yarafashe ngo ubu umuhutu wese azi icyo agomba kwereka umututsi ngo azi ko igihe nikiramuka kigeze kugeza ubu ivanjiri yakangura yagize uruhare mu kugaragaza uruhare rugaragara mu kunga abahutu no kugarura abari baratanye abo bahutu mu mashyaka barahura bakaganira basoza bavuga ngo abahutu bose bazi ko bashobora kwereka umututsi icyo bamutekerezaho igihe icyo ari cyo cyose ijambo ivanjiri rero bararikoreshaga nkeka ko kwari ukugira ngo bakore ku mitima y'abanyarwanda benshi kuko bari abakirisi tubemera ivanjiri noneho bavuga iryo jambo ivanjiri nk'uko byanditswe mu manyakuri nk'uko byanditswe mu ivanjiri yakangura noneho bigatuma abantu benshi kuko umuntu ashobora kuvuga ngo ndabibabwira mu manyakuri nk'uko byanditse mu ivanjiri iyo vanjiri ubwayo nta vanjiri ivuga gutemana hanyuma yagera hepfa ati ikindi mbasabye gikomeye nanone abantu bari ku mirimo bose bari muri MRND ni ubufatanye uri ku kigega cy'amafaranga nk'uko bayakoresha nawe nayazane tuyakoreshe
uyafite ku giti cye nuko MRND nuko MRND yamuhaye imufasha imushyigikira nawe akirwanaho kuko ari umugabo kuko nawe bateze kuko nawe bateze kumukata ijosi nayazane tubakata amajosi izimbwirwa ruhame z'ubwicanyi izimbwirwa ruhame za tubakata amajosi izimbwirwa ruhame za bahutu mujye hamwe mwirinda abatutsi ntacyo mupfana ibintu bivugiwe mu ruhame aha hari umuryango mpuzamahanga aha hari hari minwari cyo kuri cyo gihe yari itarazangira ngo mu 1992 ariko hari za ambasade nta kintu cyabikozweho umwe bwe nk'abashakashatsi mu mateka cyo kuvuga kitari ko ibintu biri hari yako tubona iyo bigana ari habi nta kintu kigeze gikorwa nibikozwe byaje byitwa raporo kuko ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere muri 1993 habayeho gusinya igice cy'amasezerano ya Arusha cyagaragazaga uburyo imyanya igomba kugabanwa mu butegetsi hanyuma FPR yagomba guhabwa imyanya 5 MLND gahabwa imyanya 5 MDR gahabwa imyanya 4 bagosora wari witumiye muri iyi nama yarasohotse ravuga ngo ntago twabyemera ngo tugiye gutegura imperuka ubwicanyi bwaratangiye ku kibuye burakorwa kibirira nahandi hose noneho UN yohereje ngo itsinda ry'impuguke riza gukora ubushakashatsi kureba ibintu birimo kuba mu Rwanda kuva muri 90 urugamba rwatangira rwaba nabuno bwicanye noneho burimo ku kuri 29 z'ukwezi kwa gatatu muri 93 witwaga Jean Carbonare yavugiye kuri radio RFI ko ibimaze iminsi biba mu Rwanda ari genocide nizo raporo rero zakorwaga mu Rwanda kuko baravuga ngo ni genocide kuberako abana abakecuru abasaza barimo baricwa babahora gusa ko ari abatutsi atari kubera ko bari mu mutwe wa politike uyu n'uyu hanyuma ari iminota y'ikiganiro yiragiye ariko hari ikintu ntabura kukubaza nk'umwanditsi w'amateka uvugamo iyi raporo cyangwa inyandiko yakozwe n'uwitwaga Colonel Anatole Sengiyumva yakatuwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha iyo raporo ukagaragaza ko yerekanaga ko ngo hari imitekerereze y'abasirikare ngo n'abaturage ndetse ngo anoyoherereza uwari perezida w'igihugu Habyarimana Bivenari ngo amubwira ko nakomeza ngo kurebera kutita kubyo bamubwira ngo azaba bise igihugu kijye mu boko y'abagishoboye yego ibyo bintu byarabaye ku muntu yandikira umukuru w'igihugu kabone naho yaba yarashinzwe iperereza akamubwira ngo nutatu bisa turagiha abandi ni inyandiko yiswe état d'esprit militaire et de la population nuko ngo icyo abasirikare batekereza ndetse n'abaturage ku rupapuro rw'iyi état d'esprit militaire de la population ku rupapuro rwa kane aravuga ngo dore icyo abaturage batekereza muri ibi bihe aravuga ngo icyo batekereza bibiri mu buryo bwinshi cyambere ni ku masezerano ya Arusha akavuga ngo abahutu bamaze kubona ko amasezerano ya Arusha ari uburyo igihugu kigiye gutangwa FPR ikagifata ikagifata itarwanye ahubwo igifatiye imbere mu gihugu ngo kubera izo mpamvu abahutu bose biteguye guhunga igihugu bakigendera ngo ariko mbere yo kugenda ngo cyangwa izakorere arushaho ngaho iyo guverinoma muri iyi nyandiko yakavuga ngo abahutu bose biteguye guhunga igihugu bakagenda ngo ariko mbere yo kugenda bazasiga bisha abatutsi bose babamare iyi ni genocide yarangiza akaba ngo Habyarimana nawe ntabwo abaturage bishimiye ukuntu uri kwitwara muri ibi ngo kubera ko ngo nimba udafite ikintu ugomba ngo inkotanyi zigomba guhabwa imyanya 14% haba mu gisirikare haba mu buyobozi none mwagabanye ngo ibi rero atari ibyo mu kugurisha igihugu ku mwanzi kandi abasirikare ntago tuzabyemera agakomeza akavuga ngo niba perezida adashaka kurwana abantu be niba atabashije kwamagana amayeri yari ya mashyaka akorana n'umwanzi bisobanuye ko nawe azaba arwana ku nyungu ze wenyine yirengagije inyungu z'igihugu kandi akanatererana bamurwanyo kugera amaginga bityo rero niba atagize icyo akora mu maguru mashya ngo atabare igihugu azisanga ari wenyine ahubwo muzana bimubwire abimenye ngo niko abasirikare bamubwiye hanyuma mu bantu bigaragara ko yahaye kopi na Habyarimana kopi yarayimuhaye nta cyo yayisubijeho mujya mubona nk'abashakashatsi oya
Okay, murakoze cyane. Iminota y'ikiganiro ni mike abantu bazisomere nabo. Uwo Habyarimana Juvenal wari perezida w'igihugu igihe cyarageze bangeze Hassan batangira kubivuga ngo azicwa. Habyarimana azapfa. Azapfa. Page 297 uravuga ngo ngeze Hassan akomeza agira ati mu kwezi gushize twabonye ibimenyetso simusiga bitwereka ukuntu Habyarimana agiye kuzicwa. Kandi we ntiyicwe n'umututsi ahubwo akicwa n'umuhutu. Ibi bintu umuntu ukurikije iki kiganiro yakenera kukubaza ngo ariko Habyarimana uwo yagiraga amatwi. Ibi byasohotse na kuferiture dore n'igifuniko ngiki cyakangura kirabigaragaza byanditseho ngo Habyarimana azapfa muri werurwe 94 ni kangura nimero 53 kuri kuveri ku gifuniko biriho ariko ku rupapuro rwa 12 ibyuvuze niho biri agasoza avuga ati Habyarimana azapfa muri werurwe bitarenze nkuko twabibwiwe n'ababizi neza uyu mugambi wari usanzwe hari ko bene kuwushyira mu bikorwa bagatinya ingaruka wagira Habyarimana azicwa ku buryo bukurikira bazamurasa ari mu misa bazamurasa ari mu nama n'abandi bategetsi b'icyo gihe kandi ntabwo azicwa n'umututsi azicwa n'umuhutu uzaba adashimijwe n'amasezerano ya Arusha kandi urupfu rwe ruzatubera amayobera agasoza avuga ngo nta ukunda Habyarimana kubumurusha kuruta ubuzima bwe ngo icyo tumubwiye nuko azagandagurwa ibi nabyo unavuze njyewe innocent ngo wanyika nashakisha ukunshoboye kugira ngo ibyo bintu bikurikiranwe ariko perezida w'igihugu ntabwo nta na hamwe hagaragara ko yigeze akurikirana ngo avuge kuki muvuga ngo nzapfa nzicwa nande bizagenda bite wenda abazasoma iki gitabo bazabisangamo banakubwira yuko ndaguha umunota umwe aba bantu barabyivugiye yego barabyiyandikiye banabivuze mbere arapfuye kuko yarapfuye nyine kuki byashyizwe ku batutsi indege bashakashatsi bisobanuka gute indege yagomba kugwamo ntago bigeze bayivuga muri ibi bizamwica niko byagomba kugenda ko nagira ngo nkongereho reka rero mbere ke buriya Habyarimana ni yadapfa genocide yashoboraga yagombaga kuba byanga byakunda kubera ko ibimenyetso byose tubona kandi dufite byo kuba muri 92 mu kwezi kwa 11 Rwanda rwarasabye credit yo kugura imihoro bakagaragaza ko Rwanda rukeneye imihoro cyane kuruta uko rukeneye ifumbire mva Uganda ndetse n'imbuto z'indobanure iyi mihoro ni Rwanda ruza kuba ari amashyamba gusa n'abanyarwanda barutuye imihoro toni 585,000 yatumijwe ifite agaciro ka miliyoni 7 z'amamiliyoni 64 z'amadolari abamba barira wenda bazabyisomera neza mu mibare hano ntabwo wenda ndi bihuze nayo neza kuko ntabwo ndi mukwe iyi mihoro ntabwo yari none mu kwezi kwa mbere iyi mipanga yatangiye gutangwa ku mugaragaro musenyeri wa diocese ya Nyundo uriya wese Silas Karibushi arabyamagana kangurira mwandika na yiriteremira mwamagana ngo urimo kubuza abaturage guhabwa umuhoro ko abatutsi se barimo kubaha za grenade n'imbunda ibintu nk'ibyo ngibyo iyi mihoro ntabwo yari yo kugira ikindi kangura nimero 54 mu kwezi kwa mbere na 55 mu kwezi kwa kabiri zose zandikaga ko genocide igiye kuba nimo basobanuye ko abasirikare ba minwari bazicwa nkuko byagenze muri Somalia niho basobanuye neza yuko ngo harya abatutsi ngo inkotanyi zizarwana ngo zizarwane ngo mbere yuko zishoza urugamba zizabwira abatutsi bari mu gihugu babanze bahunge bagende bavemo ngo bitabaye ibyo sakindi zabyara ikindi aha niho nabagaraga ngo ivandiri yakangura yarafashe ubu muhutu wese azi uko yabigenza agomba kwereka umututsi cyamutekereza iyi rero yari genocide yari yarateguwe no muri 94 mu kwezi kwa kabiri itsinda rya FBI ryagaragaje yuko mu Rwanda hagiye kwitwa abatutsi 500,000 hanyuma aya makuru ngo bayagize ibanga kuko babonaga nibabivuga barasabwa gutabara kandi mu Rwanda nta nyungu bahabona ibi byose rero kubishyira ku batutsi nkuko twabibonye byageze 92 izi ntagondwa z'abahutu babona ko igihugu cyabarangiranye noneho bamaze kubona ko igihugu cyabarangiranye solution nka bya bindi ngo natwe ntago tugifite nabo ntibazagifata niba nagifata bazasanga nta muntu urimo nta yindi babonaga ariyo plan bafite kuyobora igihugu nimba cyari gifite ibazo by'ubukungu kuriya hanyuma hiyongeyeho urugamba kongera abasirikare kongera ibikoresho ibintu byakomeje kuba bibi kugera ku rwego babonye rwose urugamba barutsinzwe noneho baravuga bati
ubwo noneho natwe nukwica abatutsi hanyuma tugahunga tukagenda nka kwa kunda natori yabivuze ugifite ijambo murakoze ndaguha umunota igice cy'umunota aba bantu bavuga ngo abahutu abahutu bose bari kumwe nabo bakomeje kubakurura birangira bababonye abo kubashyigikira ariko ntabwo ari bose kuko habaye abintwari bakomeje bwabo umwe bwabo niyo mpamvu bitabo byanjye byita ubumwe bw'abanyarwanda mu mateka yabo bakomeje ubumwe bwabo baremera barabitangira baremera abapfana nabo niyo mpamvu tubona intwari zabonetse abarinzi b'igihango baremera baritanga banga kubuza banga guheba abavandimwe babo ngo bicwe nkuko byari bimeze mu gihugu urakoze cyane arakoze Innocent Nizeye Imana abantu bahamagariye abandi kujya mu kibi ariko siko bose bitabiriye ikibi niyo mpamvu hari abarinzi b'igihango kandi ubumwe n'ubwo abanyarwanda n'ubwo abo ngo bavugaga ubumwe bw'abahutu reka twe twivugira ubwo abanyarwanda ubwandi matsinda bizavugwa n'abandi ariko sinzi ko hari cyo bizabamarira kuko nabavuze bw'icyo gihe musaruro barawuzi nta n'icyiza kirimo nta cyo tubigirira ibanga tubifurije kugira ubumwe bw'abanyarwanda